Tugiye kuganira ku ngingo y'ingenzi cyane mu buzima bw'umuntu. Ni umusemburo witwa testosterone. Uyu ni umusemburo ugira uruhare runini mu mikurire y'umubiri, imbaraga, imitekerereze ndetse n'imikorere y'imyororokere. Tudasobanukirwa neza icyo ari cyo, kumenya akamaro kayo, kumenya ibiyigabanya n'ibiyongera, no gusobanukirwa n'ingaruka zayo ku buzima. Ikiganiro ni Imbumbe Knowledge, ubumenyi buhindura ubuzima. Njye ni Fiston Uwimana. Testosterone ni umusemburo w'ingenzi cyane mu mubiri w'umugabo, ukorwa cyane mu dusabo tw'intanga, kandi ugira uruhare rukomeye mu gukura k'umubiri, imbaraga, ijwi n'ubushobozi bw'imyororokere. Ni umusemburo ufatwa nk'ingenzi cyane mu gutuma umubiri w'umugabo ugira imiterere yihariye, ukayifasha mu gukura kw'imikaya, kugira imbaraga, kugira ijwi ryimbitse ndetse no kugira imikurire y'ubwoya ku mubiri. Testosterone ifite akamaro mu nzego zitandukanye, aho igira akamaro ku mubiri, ku bwonko no ku buzima bw'imyororokere. Tuvuze ku mubiri, ifasha imikaya gukura no gukomera, ifasha amagufa kuba akomeye, ifasha mu kugabanya ibinure birengeje urugero. Naho ku bwonko, testosterone yongera icyizere, ifasha mu gufata ibyemezo, ifasha mu kwibanda ku byo umuntu akora. Tuvuze ku buzima bw'imyororokere, testosterone ifasha mu gukora intanga, kongera ubushake bw'imibonano, ifite uruhare rukomeye cyane mu mikorere y'imyanya myibarukiro. Hari ibintu byinshi bigabanya testosterone: imibereho mibi, indyo zitari nziza ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Tuvuze ku mibereho mibi, kutabona ibitotsi bihagije, stress, kudakora imyitozo ngororamubiri, ibyo bishobora kugabanya testosterone. Indyo itari nziza, kurya ibiryo birimo isukari nyinshi, kubura poroteyine n'intungamubiri, ibyo nabyo biri mu bigabanya testosterone. Ibindi twavuga nko kunywa inzoga nyinshi, kunywa itabi, kunenepa cyane, ndetse n'uko umuntu agenda akura, aribyo twita ubusaza. Hari uburyo bwiza bwo kongera testosterone mu mubiri: imyitozo ngororamubiri, imirire myiza, ubuzima bwiza ndetse n'ibindi bitandukanye. Ariko tugiye mu myitozo ngororamubiri, icyo twita weight lifting, guterura ibiremereye, kwiruka, imyitozo ikomeye kandi migufi. Imirire myiza, ushobora kwifashisha amagi, inyama zifite poroteyine, avoka, imbuto n'imboga, zinc cyangwa vitamine D. Ubuzima bwiza, gusinzira amasaha 7 kugeza ku masaha 9 buri joro biri mu byongera testosterone. Kugabanya stress, kuruhuka mu mutwe no mu mubiri. Iyo testosterone igabanutse cyane, bishobora gutera umunaniro uhoraho, kugabanuka kw'imbaraga, kwiheba no kutagira motivation, kugabanuka kw'imikaya, kwiyongera kw'ibinure, kugabanuka k'ubushake bw'imibonano. Niba utekereza ko testosterone yawe iri hasi, jya kwa muganga upime amaraso, hindura imirire yawe, kora siporo buri gihe, irinde stress n'imibereho mibi. Ibi bizagufasha gusubiza umubiri wawe ku murongo mwiza. Ni umusemburo w'ingenzi cyane ugira uruhare runini mu buzima bw'umuntu, haba ku mubiri, ku bwonko no ku mitekerereze cyangwa imiterere rusange. Kuyigumana ku rugero rwiza bisaba imirire myiza, imyitozo ngororamubiri, kuruhuka bihagije, ubuzima bufite discipline. Mwakoze kubana nanjye ku kiganiro Imbumbe Knowledge, ubumenyi buhindura ubuzima. Jye Fiston Uwimana. Kora subscribe, like, share ndetse utange n'igitekerezo cyane ku bindi wifuza ko twagukorera. Mwakoze cyane, ubumenyi buhindura ubuzima.